Umuntu wambwiye, ariko ntimubivuge, ngo basigaye bashyiraho nuza budget y'amaturo bazinjiza ku cyumweru cyangwa se mu kwezi, bakavuga ati iki cyumweru tugomba gutura tukageza aya byanga byakunda. Bakavuga bati wenda turatura tugeze kuri miliyoni. Umuntu uyobora kuri iryo torero, pasitori waho cyangwa mwarimu waho cyangwa umushumba waho ngaho, iyo miliyoni utayujuje ku cyumweru urisobanura. Ni nka bimwe mu nzego z'ibanze cyangwa mu nzego za leta, hamwe bakorera ku ntuza, ku mihigo, utatanga utageza kuri iyo mihigo bakenda gukomeza ishokoro. Naho niko bisigaye bimeze, iyo utagejeje kuri ayo maturo ujya kwisobanura, ahubwo wadaha no kuyaha ukayashyiraho. Namwe munyumvire ibintu by'umurimo w'Imana uko byamaze kwandura. Niba udafite ayo maturo bagennye, uyashaka uyashyireho. Gukorera ku ntego, ibi ngibi wapi, nta Imana izi ibisobanura nyine, sinamenya ibyo ari byo. Twese turasenga, ariko nyine urusengero rwa mbere rwa muntu ni umutima we. Ya, ndabakunda cyane rero, mujye mukomeza mudukurikirane, mukande subscribe hano kuri Mawambe Empire. Turabakunda cyane sana. Kuko imirimo yakoraga akajya kuregana n'itorero ngo ryamuhembye make. Munyumvire, ibintu ntabwo byumvikana. Ntabwo numva ukuntu gukorera Imana bizamo amafaranga, bigira umushahara uhoraho. Ibi twabyibajijeho turi benshi, ariko ibi ngibi nyine byaradutunguye cyane, ibi by'ishyirwaho ry'imishahara. Rero bigeze aho ngaho, aba bamaze kwirukanwa, nzi abantu benshi birukanwe bakanga kuva mu ntuza, mu mirimo, abenshi bagakurikirana itorero mu nkiko. Bamaze kubakuraho, bahita bashyiraho abayobozi b'agateganyo kugeza igihe bari bategereje ko abagiye kwiga basoza. Abo b'agateganyo nabo mu minsi ishize barabirukanye, bategereje ko abagiye kwiga basoza. Bamaze gusoza, ejo bundi nibwo umushumba mukuru w'itorero ADEPR Ndayize, Pasiteri Ndayizeye Izayi, yashyizeho abavugabutumwa, yashyizeho abavugabutumwa cyangwa se abashumba b'amaparuwasi n'ab'indembo. Hari abo yagiye ahindurira, nka Pasitori Uwambajimana Emmanuel yari umushumba w'ururembo rwa Gihundwe, usibye ko byahindutse rusakirwa Gihundwe, yagizwe umushumba w'ururembo rw'amajyaruguru. Wari Pasitori Bizimana Emmanuel wari umushumba w'ururembo rw'iburasirazuba, n'ubundi yagumyeho. Hagiye hashyirwaho benshi, hashyirwaho n'abashumba b'abadamu ngo nabo bajyeho bayobore amaparuwasi. Ibi mwarabyumvise cyane, ni ibintu byagiye bivugwa cyane. Nabo bagiyeho, ubu barimo barayobora. Umuntu utarize, umuntu utazwi, uwo nta jambo agifite, ntacyo avuze mu itorero, kuko bamaze kumukuraho hinjiye amafaranga. Riziki niwe ujya uvuga ngo ikizira cyarinjiye ahera. Abo bamaze kubakuraho, byararangiye byose. Ayowe, ubu abapasitori b'abagore bageze mu itorero, ubu ngubu barimo barayobora. Mva, ibintu birakaze. Hariho abashumba b'abadamu bari kuyobora mu paruwasi, bari kuyobora indembo. Abapasitori bagiye kujya basezeranya, babatize, bashyinguze, bakore n'ibindi, bahagararire igaburo ryera. Babo bagiye kujya bakora ibintu byose. Namwe munyumvire ibi ngibi. Tubyiruka, ndabyibuka, twari tuzi ko bitabaho, twari tuzi ko ari ikizira. Ariko no mu butumwa Riziki Chantal aherutse gushyira hanze, yavuze ko mu biyame ibi bintu byose, mu biyame, nubwo bishimye ngo babaye abashumba, mu biyame, ibi ni byo kwitonderwa. Nta mugore wigeze atamba igitambo kuva na kera. Ibi ni byo kwitonderwa, babyitondere, ntibabyishimire. Kristo arimo aravuga ngo babyitondere. Barimo barashaka kwishima andi matorero, andi macaci. Itorero ryacu ntabwo ariko rimeze. Itorero rya ADEPR rimeze nk'ayandi, ni itorero rya Mwuka Wera. Ni ukwitonda, ni ukwitonda, ni ukwitonda. Ibi bintu si ibyo guhubukira, ibi bintu si ibyo gukinisha, ibi bintu si ibyo kugira iki, gukinamo. Ikaze wowe ukurikiye Mahombe Empire, ni channel yanyu, ni chaîne ya YouTube ibagezaho amakuru meza cyane kandi agezweho, amakuru y'ukuri utasanga ahandi. Wowe komeza udukurikirane. Mbere na mbere banza urebe niba warakanze subscribe. Nubona warayikanze, bravo, warakoze cyane. Kande kuri like, ukore share, ujye naho batangira ibitekerezo muri comment, uduhe igitekerezo hano kuri Mahombe Empire. Iyi ni chaîne cyangwa se ni channel mumenyereye ibagezaho amakuru rwose abagezweho cyane. Uyu munsi rero tubazaniye inkuru igezweho mu itorero rya ADEPR. Ngira ngo mumaze iminsi mubyumva, byatangiye bivugwa cyane ko kwambara amapantaro byaba byemewe, kudefiriza, kugira inzara, kwambara utujipo tugufi, ndetse no gushyiraho abapasitori b'abagore ko byaba byemewe. Ibi rero mumaze iminsi mubyumva cyane. Rero nta kindi kinzanye njyewe, nta kindi, ni ukugira ngo muhe ukuri kose, ntuzongere kugira amakenga cyangwa se gushidikanya. Nuguma hano tukabana kugeza ku musozo, urasobanukirwa byinshi kuri iyi nkuru cyangwa se kuri aya makuru. Nk'ibisanzwe, njye nitwa Mahombe, iyi ni Mahombe Empire, ndabakunda cyane. Mu myaka myinshi itambutse cyangwa se amezi menshi atambutse, byagiye bivugwa cyane ko muri iri torero rya ADEPR haba hagiye kwemerwa gahunda yo kujya hambarwa amapataro ku bakobwa, abagore, kudefiriza, gutereka inzara, kwambara amaherena, kwambara utujipo tugufi, kwisiga mukorogo cyangwa se make-up, ndetse no gushyirwaho kw'abapasitori b'abagore cyangwa se abashumba n'abavugabutumwa b'abagore. Ibi rero mwarabyumvise inshuro nyinshi cyane, ibyo warabyiyumviye cyane rwose bivugwa. Rero naje ngo nguhe ukuri kwabyo, wowe guma hano. Ibyo byose wumvise nibyo twatangiye. Reka duhere ku gushyirwaho kw'abapasitori b'abagore n'abashumba. Ibi bimaze igihe gito cyane byemejwe. Byatangiye ubwo itorero ryafashe aba Kristo bamwe bari bafite amashuri icyiciro cya kabiri cya kaminuza cyangwa se A0, aho ryabafashe rikabajyana kwiga kugira ngo bazabashe kugirwa abayobozi b'amatorero cyangwa se abashumba. Abari basanzwe bafite ayo mashuri bo bagizwe abavugabutumwa, abashumba, abapasitori. Ibi byarabaye aho bamwe bagiye kwiga hariya muri New Life Kigali, hariya i Nyanza, abandi bajya kwiga hariya i Masaka. Ibi byarabaye, barimo baraniga, hashize umwaka urengaho gato biga, abenshi ndumva baranasoje. Rero niyo mpamvu batangiye kugirwa n'abayobozi b'amatorero. Reka twihute cyane. Mu minsi ishize nibwo mwabonye ishyirwaho ry'abapasitori cyangwa se abashumba b'abagore. Ibi byarabaye. Mbere yaho gato habanje kwirukanwa abavugabutumwa cyangwa se abapasitori bari bariho batarize. Uwabaga adafite amashuri byibuze atandatu yisumbuye, uwo yarirukanwe. Uwabaga yafite byibuze yagirwaga kuva nko kuri mwarimu w'itorero gusubiza hasi, ntabwo washoboraga kuba pasitori. Nabyo byabaga ari uguhengeka. Ufite atandatu yisumbuye bagusabaga kaminuza. Byarabaye, barirukanwa kubera ko haragiye gushyirwaho imishahara. Imbehe za benshi zarubitswe, ariko ibi byari bimaze iminsi bivugwa mu buhanuzi, havuga ko imbehe za bamwe zigiye kubikwa. Abashumba n'abarimu benshi barirukanwe, benshi babura icyo bakora, benshi barabariwe, abenshi bajya kurega, baragenda barega ko babahaye amafaranga make cyane, bajya mu rubanza n'itorero ADEPR. Namwe munyumvire, kuba umuntu yarasanzwe akorera Imana, akorera itorero, ari umushumba, ari umupasitori, ari mwarimu, yava ku mirimo yakoraga akajya kuregana n'itorero ngo ryamuhembye make. Munyumvire, ibi bintu ntabwo byumvikana. Ntabwo numva ukuntu gukorera Imana bizamo amafaranga, bigira umushahara uhoraho. Ibi twabyibajijeho turi benshi, ariko ibi ngibi nyine byaradutunguye cyane, ibi by'ishyirwaho ry'imishahara. Rero bigeze aho ngaho, aba bamaze kwirukanwa, nzi abantu benshi birukanwe bakanga kuva mu ntuza, mu mirimo, abenshi bagakurikirana itorero mu nkiko. Bamaze kubakuraho, bahita bashyiraho abayobozi b'agateganyo kugeza igihe bari bategereje ko abagiye kwiga basoza. Abo b'agateganyo nabo mu minsi ishize barabirukanye, bategereje ko abagiye kwiga basoza. Bamaze gusoza, ejo bundi nibwo umushumba mukuru w'itorero ADEPR Pasiteri Ndayizeye Isaie yashyizeho abavugabutumwa, cyangwa se abashumba b'amaparuwasi n'ab'indembo. Hari abo yagiye ahindurira, nka Pasitori Uwambajimana Emmanuel yari umushumba w'ururembo rwa Gihundwe, usibye ko byahindutse rutakirwa Gihundwe, yagizwe umushumba w'ururembo rw'amajyaruguru. Wari Pasitori Bizimana Emmanuel wari umushumba w'ururembo rw'iburasirazuba, n'ubundi yagumyeho. Hagiye hashyirwaho benshi, hashyirwaho n'abashumba b'abadamu ngo nabo bajyeho bayobore amaparuwasi. Ibi mwarabyumvise cyane, ni ibintu byagiye bivugwa cyane. Nabo bagiyeho, ubu barimo barayobora. Umuntu utarize, umuntu utazwi, uwo nta jambo agifite, ntacyo avuze mu itorero, kuko bamaze kumukuraho hinjiye amafaranga. Riziki niwe ujya uvuga ngo ikizira cyarinjiye ahera. Abo bamaze kubakuraho, byararangiye byose. Ayowe. Ubu abapasitori b'abagore bageze mu itorero, ubu ngubu barimo barayobora. Mva, ibintu birakaze. Hariho abashumba b'abadamu bari kuyobora mu paruwasi, bari kuyobora indembo, abapasitori bajya kujya basezeranya, babatize, bashyinguze, bakore n'ibindi, bahagararire igaburo ryera. Babo bajya kujya bakora ibintu byose. Namwe munyumvire, ibingibi tubyiruka, ndabyibuka twari tuzi ko bitabaho, twari tuzi ko ari ikizira. Ariko no mu butumwa Riziki Chantal aherutse gushyira hanze, yavuze ko mu biyame ibi bintu byose, mu biyame, nubwo bishimye ngo babaye abashumba, mu biyame, ibi ni byo kwitonderwa. Nta mugore wigeze atamba igitambo kuva na kera. Ibi ni byo kwitonderwa, babyitondere, ntibabyishimire. Kristo arimo aravuga ngo babyitondere. Barimo barashaka kwishinga andi matorero, andi ma church. Itorero ryacu ntabwo ariko rimeze. Itorero rya ADEPR rimeze nk'ayandi, ni itorero rya Mwuka Wera. Ni ukwitonda, ni ukwitonda, ni ukwitonda. Ibi bintu si ibyo guhubukira, ibi bintu si ibyo gukinisha, ibi bintu si ibyo kugira iki, gukinamo. Kizira rero ngo kinjiye ahera, babashyizemo, bagezemo, ubwo nyine babashyiriyeho umushahara, barimo barahembwa agatubutse nk'abakozi ba leta nk'abandi, barimo barahembwa magana ngo kugira ngo ujyemo bakugire mushumba cyangwa pasiteri, no kubanza mukadealinga kuri salary, mukadealinga ku mushahara, ukabwira uti wakumva bari kuguhemba make, ntujyemo, ntuvugire Imana. Sha, ibintu byose byabaye danger kabisa. Ehehe, neza neza nko kubona imikorere nyine ya leta hanze bisanzwe, no mu itorero byagezemo. Ibintu byabaye hatari nyine, hasigaye harimo naho politiki iteye ubwoba, nabo basigaye bafite ibintu utamenya. Ibintu byarantangaje. Njyewe nari nzi ko nta mukozi w'Imana ukorera umushahara, nari nzi ko wenda akorera ishimwe, wenda agakora, wenda bajyaga baza ku rusengero iwacu kera, yabwiriza tugashyiraho ituro ryo kumutegera cyangwa se amazi yo kunywa. Ariko igitangaje, barahembwa ku kavagari k'amafaranga, n'ubundi baza n'iryo turo n'iryo shimwe tukarishyiraho, tukaribahereza. Ni ibintu bitangaje, usibye Imana yonyine izabyishyirira ku murongo. Ariko nawe yavuze ko itorero ryangiritse, ko izongera ikaryiyubakira, ikaryisanira, ikarisubiza ku murongo. Ibi ni ibintu rero byababaje abantu benshi, byibashijweho n'abantu benshi, kubera ibi byagiye bigaragara ko biri kuba biba birakaze cyane, mbese birakaze cyane, benshi byarabayobeye. Rero kugira ngo mwabyumvise ko twatangiye tuvuga ku bintu byo kudefiriza, kwambara amapataro, kwambara mini, kwitera make-up cyangwa se mukorogo. Ibi ngibi wavuga ko byagezemo ntiyahakana. Ngira ngo mujya mubona mu makorari abantu basigaye baririmba bambaye utujipo ku duce tugeze ku mavi, kandi ngo ni abarokore baririmba muri korari nkuru. Abyina ukareba ibibero, imisatsi bashyiramo ibivuta utamenya ibijya, amapasuwa, barikubita za mukorogo, barikora ibiki. Ubu ntawe ugishaka gutega igitambaro mu mutwe nk'uko itorero rya kera ry'umwuka ryari rimeze muri za korari, bigeze abasirimu. Aha none se reka mbabaze, bwo niba itorero ryinjiyemo amafaranga, amafaranga ariyo bashyize imbere, ari ibintu bikaze, bwo waramutse ufite ayo mafaranga cyangwa se ufite ayo mashuri bashaka, ukambara agapataro, ukambara iyo kora, uri kumva, ukambara iyo kora cyangwa se ukikoza ibindi bindi ushaka kubaha amafaranga, bakubonaho ayo mafaranga, ubafasha kuzamura amaturo, hari icyo bakugira? Ntacyo. Ikigaragaza rero ko bagiye kwizirura. Ikindi, hari umuntu wambwiye, ariko ntimubivuge, ngo basigaye bashyiraho nuza budget y'amaturo bazinjiza ku cyumweru cyangwa se mu kwezi, bakavuga ati iki cyumweru tugomba gutura tukageza aya, byanga byakunda. Bakavuga bati wenda turatura tugeze kuri miliyoni. Umuntu uyobora kuri iryo torero, pasitori waho cyangwa mwarimu waho cyangwa umushumba waho ngaho, iyo miliyoni utayujuje ku cyumweru urisobanura. Ni nka bimwe mu nzego z'ibanze cyangwa mu nzego za leta, hamwe bakorera ku ntuza, ku mihigo, utatanga utageza kuri iyo mihigo bakenda gukomeza ishokoro. Naho niko bisigaye bimeze, iyo utagejeje kuri ayo maturo ujya kwisobanura, ahubwo wadaha no kuyaha ukayashyiraho. Namwe munyumvire ibintu by'umurimo w'Imana uko byamaze kwandura. Niba udafite ayo maturo bagennye, uyashaka uyashyire, gukorera ku ntego, ibi ngibi wapi, nta Imana izi ibisobanura nyine, sinamenya ibyo ari byo. Twese turasenga, ariko nyine urusengero rwa mbere rwa muntu ni umutima we. Ya, ndabakunda cyane rero, mujye mukomeza mudukurikirane, mukande subscribe hano kuri Mawambe Empire. Turabakunda cyane sana.